imodoka zakubise zuzuye n'umunyamaguru ntabwo ari kubasha gutambuka rwose dukomeje gufatanya abanyarwanda abanyarwandakazi tukabungabunga hirya no hino tukitanga iki gikorwa cyacu byari bya bindi bya leta ivuga ngo dukora ibi twabikora kandi twabishobora turabashishikariza gukomeza gufatanya kwirinda ibiza mu mvura abaturage tukaguma mu nzu tukarinda abana gukomeza gufata amazi dukomeza tugenda tuganiriza n'abaturage tugeze ku muturage umwe nawe wahuye n'ikibazo cya ambutiyaje kubera umuhanda wacitse twamwegera wenda yadukundira tuganiriza kuri telefone gatoya katwegere uyu nguyu mu kamyoneti aho tuganiriza tubwira turi abanyamakuru bo kuri Boss TV sawa ni sawa amakuru ni meza urabona ikibazo cyabaye cy'inkangu n'iki hari ikintu wabwira nk'abanyarwanda cyangwa abanyarwandakazi kugira ngo dufatanye ibi bihe by'ibiza wenda tube twabihashya burundu ibyo biti n'ibikoti cyangwa za kanari urakoze iyo nta mirwanyasuri ihari rero amazi araza agahanura iki no miringoti urakoze dukomeza tuganiriza abaturage turebe ko twabona undi mwire papa azakozwe yewe ndi umunyamakuru wo kuri Boss TV twari turi kugenda dushakisha amakuru urabona twageze mu gihe cy'ibiza twari kugira wenda namwe mwasangiza abanyarwanda twakora twakora ikibazo kugira igihe tuba turimo gikomeye rero kujya dukomeza umutungo tuba turi kugira ngo wenda mwadufasha namwe mukaganiriza imisozi cyangwa n'imisozi icyo twakora n'uko gutera amashyamba ubuhinzi hano byose bizi twahangana n'ikibazo cy'imiterere murakoze kutuganiriza na mesaje muduhaye ndumva ari ingenzi cyane urugendo rwiza murakoze murabyumvishe umubyeyi nawe araduhanuye ibi bintu tubi
nimba myinshi nimba ari mu murenge wa Kayaga nimba ari mu kagari ka Kayaga kugira amajyambere yerekeje ahabereye gusa mu karere ka Rubavu ariko usanze inkangu nyinshi cyane zakunze nk'uko mubibona tureba kuri kamera zacu tubona polisi imbere yacu abakunze kuganga bitaye ku mutekano bifite kubanyagira ariko bari kuyobora neza abantu bashobora bose bakunze ba TV kuri bose igice cyo mu gace bigaragara ko mu gace sawa cyo abadiaspora muri rusange rero igihe cyo Rwanda kuri itariki y'umunsi yavuye ko kugirango amakuru abone mataba uburyo abakozi bacu imvura ni nyinshi utegereza uruhande rumwe rukagenda urundi narwo rugakomeza dufite imiyoborere myiza polisi abapolisi bo muri yose ndabategereje abemeye kwitanga muri iyi mvura abemeye gutabara abaturage mu karere ka Rubavu no mu karere ka Ngororero Imana izabahe umugisha imvura murayibona uburyo ingana ariko yo kubanyagira tugamye ariko
mahoko mbega mu butunganiro bw'imvura kuko turacyari mu buryo bwo kuvamo na aziruke hano turi hari inzu zikomeye cyane z'imiturirwa Munyarwanda ahantu hose uri umuturage w'Urubavu ntabwo uhamagara akakubwira ati twahuye n'icyorezo twahuye n'ikiza umwumve ubufasha bwose agusaba ugerageze dufatanye nk'abanyarwanda yaba ari ukumucumbikira yaba ari inkunga gusaba ko umufashije umwana kuko urabona hari inzu nyinshi zagiye ziva mu nzira imvura yagiye irimbura mugerageze kabisa abanyarwanda dufatanye turebe ko iki cyago cyatugwiririye twagicamo amahoro abona imihanda yose abaturage abanyarwanda abantu benshi bapfuye bagera kuri za 60 ubu ngubu abaturage urabona ku muhanda nta muvumo nta byishimo imiryango myinshi iri mu kiriyo abantu ntabwo bishimye barababaye mbese turi mu bihe by'akababaro amazi yateye mu ngo gahurira hano mwa ino sebe yacu reka tuganirize umuturage umwe uturiye mwa kano gace tubwire muzee meze sawa aya mazi ya Sebeya yabaye ikibazo urabona amazi ya Sebeya yabaye ikibazo ejo imvura yaguye kuva saa 3 zuzuye saa 3 z'ijoro none se kuki Sebeya igira amazi menshi cyane gusumbya n'imigezi myinshi amazi yose aturuka mu migezi y'ibirunga aturuka iyo ruguru yose ari kusanya yose aca mu cyitwa Sebeya mwa ino Sebeya aca muri ino Sebeya ubundi iyi Sebeya kubona ntabwo ari bwo bwa mbere yakuzura cyangwa yateza ibibazo bwa mbere ariko ubu ngubu nibwo mbonye ari danje nibwo bwa mbere yakuzura cyane amva nibwo bwa mbere yakuzura cyane umva mu bihe byose byaciyeho Sebeya yaruzuraga ariko ntabwo yuzuraga nk'uko bimeze none se inzego z'imitekano zano inzego zibishinzwe zano nta kintu ziba zakoze cyangwa se umva ntako aho yuko bino bihe tugeramo by'imvura bigera iteganyagihe ryarabaye bakaritegura ariko burya nta muntu utegura urabona ko Sebeya igenda ikomeza yangiriza nta kintu bashishikariza abaturage baturiye hano bakikije Sebeya kuba bakwimuka cyangwa nk'ubuyobozi se ubuyobozi keretse wenda kuvuga ngo Sebeya
hatabonetseho igihe cyo kuyikoraho ngo wenda igire kanareve nini cyane, sinzi ko byashobora kubera ko sebe yigira ubushobozi kubera amazi yaturutse mu birunga. aho nk'umuturage uturiye hano wumva bakora iki wenda kugira isi? Ikintu mbona cyo bakora nta ubukana bwo kubugabanya bugukoresheje ngo uzubaka ngo hejuru ngo ku buryo amazi atazarenga. Icyo mbona ni ugufata abaturage bakabigiza sebe tukayihungaho nka metero nibura 30. mbese ko ubwawe wumva wowe bakimura abaturage reba nturi kureba se? urakoze. abaturage nk'uko mubibona barimo barahunga tubase, birakomeye wowe buriya wicaye iwawe ushobora kubibona ku kinyamakuru cyangwa kuki ukabona ari ibintu bisanzwe. urabona inzego z'umutekano zakarishye byakomeye. iyi ni intambara nk'izindi ahaziro. kurabona umuhanda wose abaturage barikoreye utumatera bahunze. iki ni igitero nta cyizere gihari cy'uko imvura kikiza wenda cyahagarara none cyangwa ejo, kuko urabona imvura iracyakomeza, ikirere urabona kirabuditse, imvura iracyagwa nyinshi cyane, nta mvura. reka tubaze undi musaza utwegereye gatoya nawe twumve uko yatuganiriza, uko nawe turi kumwe mu modoka ari kubona iki kiza cyawe. abahita kuri koleje Nyamiramihigo niho abaturage benshi cyane babaye bahungiye, imiryango myinshi yavuye mu mazu yabo niho bari. imvura iri kugwa, inzego z'imitekano zirahari, daso, polisi, no kubona n'ikinyabiziga. si ikibazo kiri mu karere ka Rubavu nuko turi kugenda tubereka wenda mu karere ka Rubavu gusa, ariko no mu karere ka Rutsiro amakuru ari guturukayo bari kutubwira ko byakomeye. hano turi kumwe n'umupapa umwe uri kutubwira ko umugore we yaragiye mu karere ka Rutsiro, ariko magingo aya yaragiye mu karere ka bisaba kuba umuntu ahegereye.
Asante.